izina rya Yesu. Duhagaritse ubumuga bwose mu izina rya Yesu. Turavuze ngo ukomere amagufa yawe. Ukomeze guhagarara ubundi mu izina rya Yesu. Imbaraga utambuke. Umwuka w'Imana ukubeho. Umwuka w'ubwenge n'ubuhanga. Umwuka w'ukumenya no kugira inama. Umwuka w'imbaraga. Umwuka w'ukumenya no kubaha. Imani zani buchira kuyo mizina gyalisi. Imani zani buzima kuyo wadu watatu. Atira uzima mgiza mizina gyalisi. Atira kumeruwa neza mizina gyalisi. Imani mahoi uzima kwa mula kakanya mizina gyalisi.